Urakaza neza nshuti inkuru z'urukundo mix. Tugeze mu gice cya kane cy'inkuru yacu nziza yitwa Nyambo My High School Girlfriend. Mu gice cya gatatu rero twe twagarukiyeho nari nagiye ku bitaro, nagiye kureba papa mukuru aho yararembeye ndetse arembye cyane atabasha kuvuga, atabasha kwihindukiza, aca amarenga gusa. Nasanze ameze nk'uvuye muri koma, ariko kandi nari nitaje bene wacu gake kugira ngo mpamagare sheri wanjye Sonia. Sonia wari wambwiye ko atwite, ariko mbyimfite urujijo rwinshi ngira ngo nyine numuhamagare numve uko amerewe. Igice cya gatatu rero twakirangije ndi kuri telefoni ntangiye kuvugana na Sonia. Sonia wari wambwiye ko atwite nyine muri iyo minsi, ariko ambwiye ngo yambeshyaga. Ibikurikiraho rero turabigufitiye hano, ikindi kandi ibindi bice biri hano kuri ino shene. Ntiwagirwe kandi gukora kuri subscribe, ibyiza gusa nibyo tugutegurira. Mu nkuru rero nk'izi tuhasangamo byinshi by'ubuzima, ndetse ibishimishije, ibiryoshye, ibyigisha, ibyo kwihangana ndetse n'ibyo kwihugura. Reka rero twikomereze, dukomereze nyine mu gice cya kane. Allo Sonia, bite bebe, uri he? Ndi mu rugo. Njye ndi ku bitaro. Sha, nsanze papa mukuru aribwo avuye muri koma, amerewe nabi. Bari bantumyeho ngo nze murebe ngo yifuzaga kuvugana nanjye. Mwihangane, ngambwira icyo umpamagariye. Bite se, umujinya se warashize bebe? Nindi se wakubwiye ko mfite umujinya? Aha bebe, wagiye ureka kunkinira filime ariko. Drama ntabwo zikubera hane. Nshuti neza mutwe, igice cya gatatu twari tukirangije. Nkeka ko wenda mubangamiye, ariko sinari kumureka ngo akomeze nzamukemo. Akore ibyo yishakiye, nawe ankoreshe ibyo yishakiye. Oya, nanjye ngomba kumenya icyo ari gutekereza. Si ngombwa ngo abe ari undemba mu bwonko gusa. Erega Imana, ni ukuri warambabaje. None se kuki utabimbwiye wa munsi bebe? Ubwo simbwira ko nakubabaje tukabiganiraho. Kuri wowe hari icyo ari guhinduka? Ntiwari gukomeza ukaba Sonia mwiza se? Sonia wa wundi? None se reka nkubaze Ima, ubundi yo mba ntwite waramutse wanteye inda hari gukurikira heke? Byari kugenda gute? Simbizi Sonia, ariko uwo muco ntabwo ari mwiza. Biriya bintu nubwo bitaba kuri njye, ushobora kubikora ku wundi mutipe bikaba iby'ukuri. Mbese ubwo uratekereza ko wakurikira heke? Yakureka ukirwanaho? Yego nyine, ndakubwiza ukuri. Ndagira ngo se mubeshyabeshye Sonia? Njye nyine umuntu uri matire, umuntu usobanutse. Brage zimeze nk'iz'abana ntabwo zigezweho Sonia, kandi urakuze. Sonia, nta mutipe usobanutse ukunda umukobwa uri drama queen. Wose uba ushaka kundeba mu bwonko buri kanya. Reka nanjye mfite ubwenge. Sonia, ni kuri icyo cyiciro narakirenze cyo kugira ngo tutegane imitego turebane mu bwonko. Oya, ntabwo ari aho ngo njye nkerereye kabisa. Niba ubona udashobora kuba serieze kugira ngo dukundane urukundo, ariko dukundane nk'abantu bakuru, reka twibere inshuti zisanzwe tu. Si wowe wambwiraga ngo urankunda Ima? Iyo unyeretse ko washaka kugira ngo nushaka kuruhuka uze wiruhukire tu, unduhukireho, hanyuma ukireho wikomereze nta kindi. Ushaka kunduhukiraho gusa. Umva Sonia, reka tureke ibintu bya blague byinshi. Gusa icyo ugomba kumenya, njyewe nishyizemo guhanganira ubuzima bwanjye. Ndafayitinga, ndi good boy byatare. Ariko niba ari ibyo bimeze nka blague cyangwa nk'imikino y'abana, sha Sonia, ntabwo uzambona. Ndabyumvishije. Nareba Sonia, agomba guhamagara nimva hano ku bitaro. Shituneza amatwi, nagarutse aho bene wacu bari bahagaze, abari bari ku bitaro, nsanga buri wese ameze nk'aho yavangiwe. Nasanze batameze neza. Mama mukuru, umugore wa papa mukuru nyine, niwe wari ari mu cyumba papa mukuru arwariyemo. Abandi natwe twari hanze kugira ngo tutamucura umwuka. Nagiye kumva, numva mama mukuru avugije induru. Twumva ararize, twumva arasakuje cyane. Nta kindi, nta yindi shusho yanjemo, nahise nibwira ko papa mukuru, ko papa tuvuyemo. Umutima warandiye cyane, numva ndababaye cyane. Kuko papa mukuru niwe muntu wenyine muri bene wabo wa papa cyangwa se ku ruhande rwa mama umbyara bamfashe, bakamfata nk'umwana, nkaba umwana mu rugo nkajya mu bandi. Ahandi hose nagiye mba kuva nkiri muto, wapi byari byaranze kuvamo pe. Naho ni amahirwe kuba nari nararangije turonkome, ariko nyirangije yaramfashe kandi amfata neza cyane. Yamesheje agaciro, nubwo ntacyo ndageraho, ariko naho ngeze niwe mbikesha pe. Nyuma y'uko papa apfuye, papa mukuru yanyiteho cyane, babo ku ruhande rwa mama bo sinari nanabazi. Kuko nanakubwiye ko nibuka mama naba nkubeshye. Nuko muri ako kanya tumaze kumenya ibijya mbere, mama mukuru avugije induru, umwana umwe w'umukobwa wa papa mukuru aranyegera, arangundira cyane mu mbaraga nyinshi, atangira gusakuza arira cyane ngo papa, ngo papa. Bivuze nyine ko nawe agahinda yaragize utari kubasha kugasobanura. Biba ngombwa ko nambara umubiri wa kigabo nyine kugira ngo nanjye ntaza kurira. Nuko ntangira kumuhoza no kumuhumuriza. Tukiri muri ayo, tukiri muri urwo, grand frère umwe w'imfura, umwe nyine wari utungiye umugore aho ngaho kwa papa mukuru mu gipangu, nawe yahise asesekara ariyinjira ku bitaro, ariko yinjira ameze nk'uwavangiwe. Ngo bimeze gute? Ngo papa arapfuye? Ngo papa? Biba ngombwa kwa mukobwa mwene wacu nyine mwicaza. Nuko biba ngombwa ko nigera grand frère kugira ngo mube hafi, wenda ataza gukora ibidakorwa.
ariko sandushije imbaraga pe kuko nawe yarafite agahinda kadasanzwe amagambo yavugaga numvaga nanjye ntangiye kumugirira impuhwe ngo niyice papa ngo niyice papa ngiyatabari njyewe ngo nukuri ntabwo nateganije ko byagenda gutya ngo papa namusabye imbabazi kinumvaga nzahita mwishyura ubuse koko kucyagiye akavuga amagambo nk'ayo ariko akavuga imbaraga nyinshi nkamufata nyine ariko akanga kandusha imbaraga ngo mbabarira papa asakuza cyane aho ku bitaro bavuga amagambo kungikanyamandi ibi bigaragara ko byari bimubabaje cyane akomeje kuvuga bene wacu bose bamwuzuraho nabo batangira kumwihanganisha mu buryo budasanzwe nahise we yahise acika intege aramanuka ahita arambarara hasi amera nk'umuntu ubuze ubwenge nuko batangira kwikura amashati batangira kumuhungiza ubwo rero abandi nabo batangira kuvangirwa abandi bamera nk'abasazi papa yari umuntu sinzi ukuntu nabikubwira mama nawe ntago yarakiriranga ijwi risohoke nawe yari yatuje noneho yicaye yabaye nk'umuntu udafite ubwenge ukabona amarira arimo aramanuka gusa ariko atarira adasohora ijwi mama niwe abantu noneho batangiye kugirira ubwoba cyane bakeka ko ashobora guhita azimira kuko namara yamanukaga gusa noneho ntiyasubizaga ntiyanavugaga nyuma yaho grand frère yaregutse ariko ubona yumitse umutwe nawe yacicitse gusa ameze nk'umuntu uri kwitekerezaho ngira ngo grand frère yahura n'umuntu wamwigishije business ngo yo kuri internet bari guhita bafatana amashati bakarwaniraho ngaho nibyo byabaye nyirabayazana kuko bagwatirije inzu nyine barahomba kandi ngo babonaga iyo business ngo itangiye kubungura yo kuri internet niba ngo byari scam sinzi ukuntu babyita nuko urujijo rukomeje kuza kuba rwinshi ku bitaro ndetse n'agahinda kenshi abarira bararira ababoroga nuko abantu benshi batangira kuyisuka abo ku ruhande rwa papa abo kwa ruhande rwa mama mukuru ngo rwa papa mukuru n'abandi babashuti abaturanyi ndetse n'imodoka ya gisirikare nyine ibirahageze ariko benshi sinari nzi n'aho bari baturutse kuko sinaherukaga no kubabona nk'abari umuntu aba papa bo ntabwo naherukaga kubabona pe nuko tugabana imirimo bamwe bagumaho ku bitaro abandi bajya gutegura nyine uko gushyingura n'abashyitsi uko bari bwakirwe mu rugo nuko mfata telefone mbwira amakuru ba mama mama kamikazi ndamuhamagara na famiye ye bambwira ko bagiye kubwira n'abandi baturanyi ba hafi nyine barimo n'aba papa ndetse n'abandi ba famiye bakuze nibo bari barimo batanga amabwiriza babwira bajya aha bajya kubwira uyu aha bakora iki bajya gukusanya ibintu by'ibanze uyange navuye aho umugore wa papa mukuru agicecetse akimwanjariwe gutyo ariko amarira amanuka mu maso yigunze nyine ariko amarira amanuka ubona hari abadamu nka batatu bamwegereye barimo bamubungabunga tujya mu rugo dutegura uko ikiriyo kiribe kimeze ndetse n'aba hafi nk'abaturanyi ba hafi bari bamaze kuhagera ariko igihe nagarukaga mu rugo igihe hamwe hari handitse ngo inzira agurishwa cya pankarite bari bagikuyeho nyine ubona n'ahandi bari bashyizeho utumenyetso badusibye n'irange ry'umweru wabikoze sinzi wari we gusa twinjiye mu nzu dutangira gukora uturimo two mu rugo intebe zimwe tuzikuramo muri saro mu byumba nabyo iby'ingenzi tubikusanyiriza mu cyumba kimwe turagifunga utuntu n'utundi gusa imirimo yo gushyingura yakozwe n'igisirikare nyine nk'uko basanzwe bafatanya muri buri kimwe ariko nyine ibyo byose byabaye nyuma y'iminsi itatu ishize kuko umuhungu wa papa mukuru grand frère we yari akiri mu bitaro utabasha kuvuga rero byabaye ngombwa ko baretse gushyingura nyine baramureka arabanza amererwa neza kugira ngo abe ahari nyine atazazanzamuka agasanga byarangiye wenda akaba yahura n'ikibazo gikomeye ariko se ubundi ubu musaza wanjye kuko azabahate n'iki kimwaro uba harazi ko ari we wishe papa grace umukobwa papa mukuru wundi niwe wari uri kwibaza ibyo bibazo yibaza uko musaza wazamera kuko wenda ngo bazajya bavuga ko ari we watumye papa mukuru apfa azamererwa neza oya ema si uko bimeze biroroshye kubivuga igicyunzi ni uko atari ibintu byoroshye kugira ngo wumve amerewe neza yego ndabyumva gara gusa reka tumusabire imana imbaraga ku mana azabe hari umuntu ukomeye akomere ku mutima gusa shasi mbizi wa mugani wawe ntibyoroshye bitewe n'ukuntu namubonye ku bitaro yari situwasiyo ntiyoroshye pe na mama nta kintu arabasha kuvuga na kimwe byibuze ntiyari gufata inshingano akavuga igikurikiraho mu gihe nyiri kuganira n'uwo mukobwa grace umukobwa papa mukuru na mama mukuru hari imodoka yinjiye ya pikapu grafure yavuye muri iyo modoka ariko agaragara nk'umuntu watuje cyane umuntu witoze cyane noneho ugereranije n'ibisanzwe kandi grafure ni umuntu ugira ibikabyo uhorana morale kandi ugira amagambo menshi nyine ntabwo yari ahantu niwe ufata ijambo kuri we akunda gukoresha ijambo ngewe aba ari gutanga ingero nyine yari ahantu ariko muri ako kanya yari yacecetse atabasha kuvuga ishyingurwa rya papa mukuru ryarabaye papa mukuru warijije abantu benshi washyinguwe n'abantu benshi cyane ngira ngo nuko nawe yagiye afasha abantu benshi papa mukuru yari umuntu mwiza cyane ikindi yari inyangamugayo umuntu ufite izina rikomeye haba mu gihugu ndetse no mu baturanyi no mu muryango kirenze kuri ibyo papa mukuru yagiraga impuhwe cyane papa mukuru abantu benshi baramukundaga cyane bakamwiyumvamo nubwo ari byinshi yigumaniye mu mutima nkange ku ruhande rwanjye ndabyibuka kuva ndangije turonkome
yanyishyuriraga Minerval akampa ibikoresho ntacyo abana be babonye ngo ginkiburi yambaye hafi cyane kuva papa apfuye shano kuri mane muri duhukore dashira pe yaramfashije cyane ha nakomeje kubaho mu rugo rero mamara nk'ibyumweru nka bibiri ariko hari hari umwiryano dashira nyuma y'ishyimurwa icyakurikiyeho ni ibintu by'umuzozo ni ibintu by'umwiryano gene bihagiriye abafamili gese nashatse kubyivanga mu pe oya icyo navumbuye nuko ubusabane bwanje n'abantu bo kwa papa mukuru bwari bubaye nkaho burangiriyeho ijana ku ijana nshyiraho n'akadomo kuko nta kintu kindi nabonaga amategereje cy'ingenzi mbasiga muri ibyo bibazo rero by'imibabiri bikuvuga ibikomi by'imitungo nsubira ku gisozi mu bibazo byinshi gusa numvaga mfite umutwe uremereye kuko gisingize mbona umwanya wo kurira kuva papa mukuru yitabye imana ngo wenda mutekerezeho generi mu mirimo ndi no mu nshingano ndi mu mpoza abandi nageze muri geto yanjye mbaza kwifungirana buri kanya numva mfite umubaro n'agahinda kuko uretse mama kamikazi twahuye gutyo ariko muri famiye papa mukuru niwe mubyeyi nari nsigaranye nubwo abantu benshi tureba utuntu duto wenda ukareba ikibi kimwe ukaba ari cyo kuri ukomerezaho ariko papa mukuru nubwo yankubise inshyimvuye muri Korea wenda nabo nega mbaye nangiye kuba umuntu w'umugabo ariko sinamurenganya rimwe na rimwe arije umuntu afata imyanzuro bitewe n'imuzengurutse papa mukuru ni imfura hari nubwo cyari gitutu wenda cya mama mukuru n'umuhungu we kuko bari barashyushye bafite ifaranga mu buryo kuri internet n'ubwo ryose ryahiye bahuye nyine ngo nicyo bita ngo ni scam nta kindi rero nabonye nabashe gukora muri ako kanya icyo nakoze byari ukurira narihereriye nibuka papa mukuru nibuka ubuzima bwanjye muri rusange kindi cyanzagamo nuko papa mukuru nazongera kumuciryera nazongera no guhura nawe hano ku isi y'abazima nyine ndebe ku buzima bwa papa mukuru turi kumwe mbihuza n'ubuzima bwanjye kugeza uyu munsi nuko nibuka n'umuryango asize n'uburyo mbona bari mu myiryane ngo y'imitungo nuko ndebye ibyo muri uwo muryango nsaba imana semana ngizamo ubuzima muremure burebure impe n'amahirwe nzabasha gufasha uriya muryango nararebaga nkabona se ukari bina benshi nibage no mu byo kugabana se ubundi se bwo barasigara bahagaze bitatu byarantwaye cyuka mu kindi gitondo cy'umunsi wakurikiyeho byukira mu mafusuko ndateka sinashatse kugira hunjya ncana televiziyo ndeba filime ndetse na telefone yanjye yari kiri muri silansi nyuma y'iminsi ibiri itatu numva ntangiye kumera neza natangiye gusubira mu kazi kanjye ka buri munsi nsubira muri kenkeri yanjye ndetse kuri inshuro business yanjye yari yarasubiye inyuma cyane ugereranije n'uko natangiye byibuza mu minsi yashize mbere y'uko tujya mu byo gushyingura nyuma y'ibyumweru bingahe bibiri nari natatangiye kubona abakiriya ngira ngo wenda nuko ntaherukaga ibintu byose no guhozaho nyine nta kundi nkubita ibindi by'umweru nka bibiri bishyira bitatu nkagenda nkajya kuri kenkayori ntacyo mbona nkagaruka ariko ari nako ndi gukoresha ubwonko cyane ntekereza ibintu byinshi ndebe uko nakigo dubotora kugira ngo wenda ndebe uko nabona abandi bakeye wenda hinjiraga nk'umuntu ukagura agakoresho wenda akaba yagura nka sima imwe akongera akagenda azagaruka undi nyuma y'iminsi ibiri ariko ntabwo bazaga umufiririzo nyine nka mbere oya na sitoke ya sima nari mfite nabonaga zitari kuvaho ziri nuko mpamagara umugabo wa mama kamikazi mugisha inama arambwira ngo nkomeze nihangane ngo ni ku bucuruzi bumera ngo buri impamvu nuko bari barakubuze mu minsi ishize ngo abakiriya nyine ngo babagiye ahandi oya nubwo yari nk'umurije ariko jyewe ntabwo nari nishimiye business natangiye kujya negekaho nkafunga ku manywa nkazenguruka nkajya gushakisha ibibanza kuko indi plan B yanjye yari iyo gutangira kubumbisha amatafari ndetse n'amapave imashini yo nayo narabonye wayinkodesha akayinkodesha mu minsi ya mbere ubundi bikazarangira nyiguzi imashini yo nyine yo gupyatura amaburoke sima ndetse no kubumba amapave nuko mvuga ko nzatumizaho imicanga y'ubwoko butandukanye hanyuma nkahera kuri sima mfite muri sitoki nazo ni nyinshi zizavamo amatafari menshi yo guheraho imana ni nziza rero njye natangiye gukora izo buroke nk'imikino abantu batangiye kunyoboka amahirwe nagize aho hafi neza neza nabonye ikibanza cyo kubumbiramo nubwo hari kaburimbo ndagikodesha hari hari inzu ziri kuhazamuka z'utu etaje ebyiri n'indi isanzwe iri kuya kadasitere kinini izo zari zivuye ku masikeratoni nyine zigeze mu gihe cyo kubaka buroke abo bose bahise bazirwanira nk'abagura amasuka bahita baba abakiriya banjye ndetse banavuga ko ndi gukora buroke nziza zikomeye zitari ngo nka biswi nshuti neza amatwi ibyo byose ntaho bihuriye n'ibyo nize nize muri South Korea ntaho bihuriye rwose ndi umuntu ushaka ibyubahiro nakabaye ndi gutanga jeroneri ndi gushakisha akazi ariko nahisemo gukora ibyo numva nkunze kandi byamfasha kuzamuka vuba sinjye kuba umuntu ufungiranye ahantu hamwe nk'imitekerereze yanjye uko numvaga ndi kuyiganisha imbere business iraryoha zahoho zarabisikanaga zirimo zimena imicanga abakiriya barisuka nyine batangira kugura izo buroke hari n'izo bateraga imirwizi itaruma bakaba baziguze nshuti neza amatwi ntuzahure n'umuntu ngo utangire kumucira urubanza bitewe n'ibyo arimo muri ako kanya njye nize kure kandi nize ibintu byiza
ariko usanze nashyizemo bote ndimo kubumba amatafari n'abasore banje batandatu nashatse vuba bihuta bafite ibigaba bafite imbaraga ntago bavuga ko ari ngiyewe oya munsi ushobora kwira ari ibi ariko ntumenye urupapuro rukurikiraho ko byanditseho buri wese agira uko ubuzima bwe babushushanije ariko nawe bikagira uko bishyiramo imbaraga nuko abasore batandatu nashatse nabo nabahembaga neza bagira kuraje cyane bituma mbonye nako kenkero nkwiye kuyigurisha muryango nkawufunga frame nkayifunga bangombwe ko nsubiza ku kiranguzo nyine ibindi nari mfitemo bitari sima nuko imbaraga zanjye zishyira mu matafari n'amapave kundi ruhande Sonia nawe yari yarabaye nk'uwagaruye ubwenge ajya ku murongo atangira kwitwara nk'umukobwa ukuze ibyo kunjengeza ndeba mu bwonko nk'umuntu uri kujegeza ikibiriti ngo yumve imyamba isigayemo yari yabiretse ndetse noneho yazaga konsura muri weekend gusa nabwo atantunguye Sonia turongera bimera nk'aho dutangiye bundi bushya dutangira kongera kumenyerana bona ko yabaye umukobwa mukuru noneho ukuze kuze mu mutwe ubona ko nyine noneho ari gushyira mu gaciro nange ntangira kongera kugenda mumenyera gakegake nuko mwiyumvamo cyane nshuti neza amatwi rega kugera uyu munsi umbajije ngese yanda ngo byagenze gute ngo yanda ya Sonia yakubwiraga nange sinabona igisubizo naguha sinakubwira ngo byari byihishe inyuma ni ibingibi akubwira se ngo yaratwite nakubwira se ngo yayikuyemo ibyo byose nange ntabyo nsi uzima bwarakomeje ngira na communication nziza n'abana ba mama kamikazi tuba inshuti tuba abavandimwe nabo banshyira mu cyiciro nk'icya mwene wabo rwose nange mbafata nk'abarumuna banjye nk'abavandimwe mbafata nk'urungano oya rimwe na rimwe twanafataga kanya tugatembera njye na Sabe umuhungu wa mama kamikazi mushiki we Sabrina nawe yari yatangiye kumenyera cyane oya hari n'utumenyetso yashakaga kunyereka ariko njye nkigira nk'utatubonye nkijijisha kuko namufataga nka mushiki wanjye hari umunsi Sonia yasanze ndi kuvugana na Sabrina kuri telefone Sonia yararakaye cyane arya umwanda Sonia we cyinjira yagize ngo ni Sheri wundi ndi kuvugana nawe nuko nshyira telefone ku ruhande ariko si Sonia ubundi Sabrina ntago muzi muzi nk'umukobwa uri kwiryagagura umukobwa uri kukwifuza wese ntago uri kubona ko ari gushaka kukwibebezaho ibyo ubwiye n'iki se Sonia uretse se wowe kuri kwijijisha uri kugira nk'umuntu utazi ibyo uri kuvuga umukobwa wakwiryagagura imbere ntago ubuze uko nagaragara cyangwa amagambo akoresha ntago ubuyumva umva Sonia yanjye Sabrina ni mushiki wanjye mufata nka mushiki wanjye ibyo bindi ubona njye ntago mbibona ibyo uvuga ngo aranyifuza ngo abanyirye imbere ibyo njye ntago bindimo njye nta nubwo ari umerereye uriya ni umuvandimwe ngo umuvandimwe w'abakobwa ntago bazi umva Sonia wanjye njye ndisobanukiwe ibyo byose kandi narabikubwiye iyo nahisemo gutuza n'umuntu umwe ndatuza umva yuma ibyo tubireke gusa umva message ngiye kuguha uwo Sabrina uzamubwire ngo hari Sonia umubwire ngo hari Sonia kandi Sonia nta mikino agira nashaka gukina azaza akine na Sonia ariko ntagakine n'umugabo wanjye njye ntago ibyo nabyihanganira nshuturiza amatwi gufuha kwa Sonia kwaransekeje amagambo yarakosheje yaransekeje cyane nyine muri ibyo ndebye kuri telefone nsanga sinari nakubye telefone gusa ntabyumvishe nzamura telefone nshyira ku gutwi mbibonye nahise nkanura amaso Sabrina n'umukobwa mama kamikazi ashobora kuba yabyumvishe nuko ndavuga alo Sabrina kugira ngo wenda numve ko yabyumvishe ima ibyo mwavuze byose rega nabyumvishe ngaho umbwire uwo mukobwa ko nanjye nkunda amarushanwa tuzareba noneho ninde uzava mu irushanwa mbere cyangwa ninde uzayegukana intsinzi njyewe nahisemo guhangana ndahangana ntibagarure ahubwo ibyo bintu ari kwivugisha niyaba azi ubwenge ari kubiceceka bye bye mugire umunsi mwiza nshutureze amatwi nanone nshaka guseka Sabrina yavuze ibyo ngira ngo ni blague wenda nahise nseka nuko nkupa telefone ahima njye ndumva ntari bunateke ndumva nta mbaraga mfite zo guteka ok Sonia ntari ibi byo rero nditekera ndagutekera hari ribi Sonia ushaka ko ngutekera iki se shubem njye ntabwo nshaka kurya ibiryo bya hano ushaka kurya ibyahe ngambwira dusohokere he reka mbaze amatekerezeho njye nzi ko wamaze ugiye kumbwira ibyo wamaze kuhategura undi se kuki udashaka kurya ibya hano turaburara se ntabwo ninzi kuri bwemere ko dusohoka bivuze ngo niba mukino wari wo kuzunguza ikibiriti kugira ngo uve imyamba isigayemo si byo nuko twateye blague biba ngombwa ko njye na Sonia dukora outing tukisohokera muri uwo mugoroba ndetse twagize umwanya mwiza wo kuganira ku bintu bitandukanye oya ugereranije n'ibyo byose Sonia yaranshoboraga cyane Sonia yagiraga utuntu twinshi two kundeba mu bwonko utuntu tw'udukoko ryo twinshi ngabe nameze nk'umpa ibizami mbega buri gihe nabwo niteguye interrogation nabwo niteguye kwizida ariko ntabwo byambangamiraga cyane tupe utwo tunigiraga ntabwo twambangamiraga twarashwanaga tukongera tukiyunga na rero ntangiye kumumenyera ndetse nanjye namubikaga mu bwoba naramuhaburaga nk'uyu munsi ejo ubuzima bugakomeza none se bebi ubundi ufite gahunda imeze ite
Gahunda sijyanye n'ibikino no kandi Sony. Urumva uzashaka umugore ufite imyaka ingahe? Umugore ufite imyaka ingahe cyangwa ngiye mfite imyaka ingahe? Uravuga kugushaka se Sony cyangwa ushatse kuvuga iki? Ingahe reka tubyite gutyo. Eh kugushyira mu mago. Nari bi Sony. None se rwoni natari bw'ibintu byanjye birimo bigenda bijya ku murongo. Sinshaka ko umugore wanjye giye wazabaho nawe. Nari bi ariko imyaka irimo iragenda idusiga. None se muri Sony niki kikwirukanse? Urumva ushaka guterura kana? Nuko ubona umwana. Muzi icyo kibazo muri mu maso yaransubije. Yego nyine. Ariko ubona ko asubije nyisoni nyine n'ikimwaro bitewe n'ibintu yarari kumbaza n'uburyo nange mbimubajijemo. Nabiri bebe ga nugira ikibazo. Buri kintu cyose kigira umwanya wacyo n'igihe cyacyo. Isaha Imana iyo yageze se araho wabikwepera. Zo kwita nguta mu mago nyine. Oya ibintu byanjye nibigenda neza nkuko nabiteganije mu myaka ibiri bizabihagije kugira ngo tumenye ikibanza n'ikigiye gukurikiraho. Eh ntari bi Imana none iduha ubuzima bwiza. Eh cyo nicyo kingenzi. Gusa amafaranga iri ya kinkayori ndashaka gusubiza iriya nzu. Ya mafaranga nishyura ku kwezi ntago nzongera kwishyura. Uzahita ujya hese? Oya harantu natangiye kubumba ibintu by'amabloke sima. Ikiganiro kigakomeza. Nshuti neza amatwire ga Sonia yabaga babo mu rugo nubwo gahunda ze zose yazikoraga. Ya ntago Sonia yari yemerewe kujya kwikodeshereza. Nuko ubuzima bwanjye niyo business yanjye y'amabloke n'amapave irakomeza abasore banjye batandatu babizerwa. Ndetse amafaranga yanjye yaratangiye kwikuba nka kane ugiranije n'amafaranga natangiye mfite mu mufuka. Kandi nareba nkabona afite n'ibindi bikoresho birunza aho ngaho nyine muri icyo kibanza muri icyo kibuga nakodesheje mbumbiramo broke sima cyari kimaze kugeramo amamashini abiri byatura broke andi anabyatura amapave. Iminsi yari icumye rero ariko byarangiye nimutse hamwe nari narakodesheje byanze icyumba na saro ibintu byose kandi sinigeze nshyiramo ibibaraga byinshi. So n'icyo yamfashije yamuje n'umukomisiyoneri mbona indi nzu nziza nimukira mu kabuga Kanyarutarama. Oya inzu nimukiyemo yari nini ho gatugeranije niyo ku gisozi. Uhanguye neza hari ahantu hatuje ukuntu ndetse yari salo, saramanje, igikoni, akandi gasitoke n'ibyumba bibiri byo kuraramo. Umunsi nari ndimo nsoza kwimura ibintu byanjye ndetse nagiye no mu gakinjiro kugira ngo nongere ibintu nyine byo mu nzu kuko intebe zo nari nagizigurishije nashatse izindi nshyashya. Sabrina umukobwa mama kamikazi yari yantije imodoka ye ndetse muri iyo minsi Sonia yari ihise abona urugendo rujya mu ntara. Gweragiye mu bijyanye n'ibya famiye yiwabo mu majyepfo. Waya ngo byari byo gutanga inkwano ngo umunsi mukuru baje gusaba no gukwa nyine ngo mukuru we ngo umukobwa wa mama we ngo yazanye mu rugo nyine ajya gushakana na se. N'umukobwa nyine mama yabyaye imbere uko ashakana na se. Ndetse ngo bari babanye neza cyane ariko ngo kandi ngo papa wabo ngarakanira cyane. We ngo ntiyemeraga ko umwana w'umukobwa ngo yajye kwicumbikira ngo akikodeshereza. Niyo byaba ngo mu mahosti mu mahome ngo ntago yari kubyemera. Gira ngo nama mpamvu ngo Sonia yabafite wasiwasi nyine ashaka gushaka umugabo ugitaraganya ngave kuri icyo gitsure cyase. Hasigaye ikisi ubwo asigaye pick up imwe igiye kuzana utundi tuntu turi mu gakinjiro bakoreyeyo ntari nazana. Nasize ngo ari kuma n'amarangi. Ariko nk'ibyo akabati k'igikoni ngo umutekinisiye waraza kubifungira hano. Sabrina umukobwa mama kamikazi yambwiye ibyo arimo yinjira muri iyo nzu nshyashya ngiye kwimukiramo. Inzu umukomisiyoneri nahawe na Sonia yamfashije kugira ngo nyigemo. Ndetse muri icyo gipangu harimo izindi nzu ebyiri z'abapangayi ntaramenyana nabo ndetse nyiri igipangu we ngaba hanze ngaba muri Amerika. Umukobwa mama kamikazi yaramfasha amfasha kudekora mu nzu. Oya naramushimiye cyane. Imure mama bananiwe mugihe tumaze guterura akameza k'ikirahure gashya nari naguze ariko kuko nari nagafuno kuje nyine nabonaga kagendanye n'izo ntebe zindi nari naguze zo zari nyinshi nyine zo muri salo. Oya ntago naniwe cyane gusa ndashonje. Oya ari komandi yari moto zimwe ziza n'ibiryo ni komandi nari maze gutanga kuri hoteli baraje mu kanya baratugeraho vuba vuba baraje babituzanira. Nanjye ubwanjye ndashonje pe. Bintu by'ibindi by'ingenzi tumaze kubishyira ku mirongo mbona hatangiye kuzana isura yo kwatuyemo abantu muri iyo nzu bitandukanye n'uko naje kukodesha hameze. Nubwo bari basize amarangi mashya ibiryo nabyo byari bitugezeho nyine dutangira kurya byari binaryoshye. Iyi hoteli ni nini iteka neza. Iyi nzu ntakitwaye ku muntu umwe sugira ngo wamugane se na nini niyo ngiyo. Sabrina nawe akansubiza atyo ariko Sabrina yakunda kwiyambarira nk'abatipi yiyambaraga nk'abahungu gusa n'umukobwa mwiza cyane aramutse yambaye nk'abakobwa yambaye nk'abakobwa ahita aba nka Miss Rwanda uretse ko yakundaga kwiyambika nka tomboy nyine nka kaboy. Ntaribi niba ubona ari inzu nzabamo nkamara iminsi niba ubona ari nziza mbere nta kibazo. Iyi nibyo hano haratuje noneho igipangu cyane ni nacyo kiri ku ruhande winjiriraho. Ntaribi rwose ni heza nta rusaku ruhari haratuje. Gusa merci Sabrina wamfashije n'imodoka yawe yagakoze. Murakoze ntitwigeze tuvuga n'ibintu byinshi turangije kurya njya muri dushe ndakaraba
nubwo nari kubaye nakarabye imbere ariko inzara yari itumereye nabi nuko mpinura imyenda nkiri muri ayo nawe aransaba ambwira ko ashaka kujya muri dushe arambwira ngo harashyushye arambwira ngo mutize imyenda yanjye narahigimye ariko mpigimiramo imbere nibutse ko ngashaka amarushanwa mpita nibuka ibyambayeho mu bice bya mbere bwo Sonia yazaga iwanjye nabwo agakaraba ngira ngo nibyo wamugane niko gakino k'abakobwa b'i Kigali baharaye nuko ndebyemo yamukwira ndebamo ikabutura t-shirt cyangwa ishati mbwira kwihitiramo cyangwa isengeri nuko nigira muri salo mba ngiye kwirebera movie nyine muri ibyo cyantunguye Sabrina yavuye muri chambre aza muri salo yambaye t-shirt gusa yonyine yari t-shirt yanjye y'umweru ijya kuba ndinda ariko atari cyane arazahagarara imbere ya televiziyo ariko ndeba anyitegereza mu maso nkikanze nkwiye ku birenge nzamura ku mutwe ndimo mwitegereza kuko yarankingirije ntakigire ba televiziyo kindi kintu navumbuye kari agashenete kamanutse ku ruhande rw'iyo t-shirt yari yambaye agashenete kameze nka zahabu kabengerana kamwe bakenyera munda ubundi si ukonze kari kaboyi ibi ngibi byabiza ate ese ma ubona ngiye ntari umukobwa wuzuye iyo ndebye ubona hari icyo mbura ibibazo birambajije ibibazo bibiri bintunguye nashatse igisubizo cyo kumusubizamo ndakibura oya nta gisubizo nari mfite hafi kinamufataga nka mushiki wanjye na nibintu nk'ibyo twari twarigeze tuganiraho ubwo se nkawe wahita umusubiza iki mu gihe nkirimo kwibaza ibyo ngiye kumusubiza Sabrina mukanya nkaga kuguhumbya yarazamuye t-shirt yanjye ari kuyikuramo ahinaga ku ntebe mu gituza sigara nta kintu yambaye nta bra shutunze amatwi sinkubeshye nitegereje nihere ijisho bikini yari yambaye ndeba ku gashenete ko munda sinzi uko bakita gusa icyo navumbuye nuko yari kari zahabu pire gafite n'akandi kantu karereta ku ruhande ndetse umubiri we w'inzobe urimo buriya ubengerana inyumbere y'urwo rumuri rwa televiziyo narebaga ariko noneho yari yankingirije amabere ye yarashinze ahagaze cyane ari mitemeri unura amabere nk'ayo mukobwa ugipfundura amabere y'umukobwa w'imyaka 18 ariko yarafite amabere matoya kuko yambaraga t-shirt niho yabonaga ariko aho none mbonye noneho yabaye manini cyane ahubwo oya nari mbonye noneho yabaye nk'umukobwa ubundi gena banaga ari kaboyiteria ikindi kintu navumbuye burya afite tayi oya umugabo ari we wese utekereza neza ufite ubwenge buzima n'ubwonko buzima ufite umubiri muzima utarwaye wariye uhaze kwihangana cyangwa kwirengagiza kumwitegereza byibuze ngamira amacandwe rimwe cyangwa kabiri oya byari kuba ari ibintu bigoye byari kumera nk'aho umaze iminsi biruta ryashonje cyane bakaza bakagutereka ibiryo imbere ibiryo biryoshye cyane ibiryo ukunda kandi ibiryo bihumura neza ndetse binashyushye hanyuma ukirengagiza ntubirye kandi ushonje kandi nta n'ikiri kukubuza kurya muri ako kanya uzi ko ibyo biryo nta n'ikibazo bifite ese nibaza utuntu tw'imbere umwana w'umukobwa ubundi aya mapoza arayazi kubundi konze kari kabo yari tumboye igendera oya ikindi kintu nabonye yari afite teye nziza cyane tayo tutapfa kubona yiyambitse byayo byenda by'abahungu bijya yiyambika by'ipantaro binini n'ibikabutura cyangwa ibitisheti binini biriho amafoto ameze nk'aya ari ay'abantu b'abasitari cyangwa ibintu by'ibideshire yambara by'ibipantaro ndetse n'ibintu by'ibikweto by'ibirapa agenda akura cyangwa by'ibisupuresi cyangwa by'ibikweto nyine nk'iby'abahungu oya ibindi bimeze nk'amatimba n'amasaha y'abahungu ntabwo wapfa kumuvumbura keretse rero ubwo ushatse kubikwereka ubundi ntiwapfa kuvumbura ko ari umukobwa uteye neza gutyo hari abajya bavuga ngo za kaboyi ngo nuko ngo ziba ziteye nabi oya ntabwo ari ryo banga hari namo n'abateye neza ahubwo kuruta uko wabitekereza ahubwo babihisha ni urwo rwego rero Sabrina yari arimo Sabrina ariko ubundi uri mu biki subiza urabona mbuze iki urabona ntari umukobwa wuzuye nta kintu bura Sabrina mbivuga ariko mwitegereza mbona mumeze nk'aho nacitse intege yese atera intambwe azenguruka ku kameza k'icyo kirahure ahita azaganaho nari nicaye nta kindi yari asigayeho yari yambaye ndabiba gusa n'ako gashene ka zahabu karekare yari yakenyereho munda ndetse nari namaze guterwa n'igitero cy'ibitekerezo bibi ndetse nayo yari yabivumbuye aza nsanga ntiyegamye muri izo ntebe nshyashya nari naguze gusa mu mutwe ngenda natekerezaga ngo ese ngire icyo nkora cyangwa mbere iki ibyo kwibuka ko ari umukobwa mama kamikazi mama wo muri iyi minsi reka yageze ku ntebe ahita anyicaraho nanjye muri ako kanya nari nkijijinganye ahitamo ikibiso ibitekerezo byanjye nta kindi byambwiye ko naba nkuzi ikosa rikomeye ndamutse muhagurukije ku bibero byanjye nkamushyira ku ruhande mbona ko naba namuhaye agaciro ntabashije guhuza nawe namufashe mu mayunguyungu gake dutangira kuyibira amera nk'uwikanze mu kanya nk'ako guhumbya ahita amvaho arahaguruka amera nk'umusazi oya ibyo bivuga yegutse oya yima ufite umuntu mukundana wowe ufite Sabrina ahita ahaguruka muri iyo bikini yari yambaye ntubwo agenda neza noneho agenda nk'abamisi muri ya ngendo nk'iyi njangwe ahita agenda agana asubira mu cyumba
Oya nahise mfata telecommande nzamura umuziki wa televiziyo. Mita mfungura urugi rwo kuri salo. Yindaga ngana mu cyumba cyo nagiye nibwiraga ko uyu mukobwa ashaka kundeba mu bwongo. Nakindagamije. Oya natekerezaga ibyo byose ariko ipana yange singiye ko kubeshya ari yabyimbye. Numvaga nshaka cyane cyane ntacyo wazumbwira. Nshaka cyane Sabrina mu buryo budasanzwe. Sangata ninjira mu cyumba mpita mufatira inyuma ndamuterura muterura nk'akana gato ntiyarafite ibiro byinshi cyane mpita munaga ku gitanda nta bindi bisobanuro byinshi bimuturutseho nari nkeneye nari mufitiye icyaka cyane mu buryo budasanzwe ujya bavuga ngo ibyo bintu ngo byagutera icyaka nanjye byari byaneye icyaka let me tell you this Ima if you start this I guarantee you you never stop oya Sabrina yavuze ibyo ngira ngo nokwikina nyine bimwe by'abakobwa ngo nankumi yigaya ndamuka ntangiye mu mukino ngo sinzabasha kurekeraho Yase ni biki twahuye nabangaye. Shutuneza amatwe se nkubwire ngo ni irarire ngo ngo byagenze gute sha urukundo yarampaye naribiye pe. Burikanye numvaga mfite icyaka bimeze nkaho ushaka kongera kunywa yamazi ya yandi ya rwa ruganda. Cyangwa ya yandi bagutekera. Iyo yandi umukumva maze icyaka kirashize mu bushyo cyangwa mu bukonje wowe umvu yashakamo. Ukumva neza neza rongi ushatse yamazi. Kumva na yandi ushaka kunywa. Ndetse ukagutomera cyane. Oya Umunsi Sabrina yarayi wanjye sinkubeshye na telefone yanjye sinibwagaho nayitaye sinuvuga ashaka no kwibuka hisonera cyangwa no kwisona sinigeze mbi hagacira ibyo gitondo cyageze vuba cyane bwakiye vuba cyane kuri uwo munsi ndetse nabyutse meze nk'umuntu ufite hangover niba ari hangover y'iki nayo ngiba ari hangover ya danje hangover nk'iyo nayo ngiteriki zengerera ndetse muri icyo gitondo numvaga nshaka nanone Sabrina oya nayo yahise aza arongera aranyegera ntakumbangamira nta mbogamizi cyangwa nakwitangira habe na gato nayo bigaragara ko yari yaryohewe twarabyutse nanone tubyuka turi kumwe turirirwana kugeza nimugoroba saa mbiri z'ijoro nari nkiri kumwe na Sabrina muri iyo nzu nyine nshyashya nakodesheje amvaho amvahananiwe wa mwana urarinze Sabrina uzi kuzanyicira sinabikubwiye aho twari twatandukanye namwandikiye aka message kagufi mubwira kazankura mu mwuka ndetse ibyo navugaga nibyo byari bindi mupe telefone nari nayibonye ariko kugeza iyo saha Shutuneza amatwi nari narahamagara Sonia pe umukobwa Sabrina umukobwa mama kamikazi Sabrina yari yanyigaruriye ndetse sinigeze menya ko Sonia ameze nibyo arimo noneho ngo nyambo shaba ariko nyumbaza ubuzima bwa nyambo bwose nari no kukubwira ngo nyambo meza cyangwa ngo nyambo ni ibiki ngo nyambo se ni inzira ijya he Sonia nawe wari wagaragaye nkaho yabaye bize muri gahunda z'ubukwe bwa mukuru we ariko ni nawe nyumi zitukoruze nyinshi nuko ndeba ku rutonde rwa koriste ndebye mbona yahamagaye inshuro nyinshi cyane Mr. Koroze zari nyinshi. Hello baby. Ima. Ngomba gukora uko nshoboye ngahita ngaruka i Kigali. Wowe uko nkuzi urokureka gufata telefone zanjye iminota 30 igashira wabonye Mr. Koro yanjye. Ukareka telefone yanjye umunsi ugashira mana wakirirwa. Ukongera ukagira irindi joro no mu gitondo cyawe. Ha wapi. Ambara baby nari mfite akazi kenshi cyane ko gukora. Nyine nguye nago uri kodeshereza ntago uzi kwimuka ukuntu bigora. Uzi ukuntu uryama waguye agacuho. Nuko ukabyuka ufite n'ibintu byo gushyira ku murongo. Sha natwe twimutseho ndabizi sha biravuna sorry none se wabisoje nabisoje ariko ndatuje tu ubundi turije none se bebe ubwo urumva nabura kuguhamagara koko oya ariko ntabwo wamenyeje ko tumara umunsi cyangwa amasaha menshi tutaravugana none se ibyuko byifashe bite ndamujijisha nyine kugira ngo tujye mu kindi kiganiro byagenze neza ariko ndananiwe byatare umwe yikise kuri mu ntara umwe ikigage wagira ngo wabibonye nicyo kirahari umfite n'ikindi gikombe cyuzuye Hata ndakubeshya ariko niba ugikunda ngwino nawe nguhe. Ndaje umpe bebe. Nyereza muri message nyimwe. Ubwo se juza abasha kubyuka kare uza bebe. Twavuze ibyo byose nirengagije ndetse wari kugira ngo nta cyaha cyari cyo cyose nakoze. Uvuga ndi mutaraga kugira ngo senaranye na Sabrina n'umukobwa mama kamikazi. Kugira ngo senaraye niteri cyane. Ndetse kuri urundi ruhande natangiye no gukubita agatima kaki nkibaza ntese biragenda bite. Mama kamikazi namenye ibyo nakoreye umukobwa. Namenye ko namuraranye biragenda bite. Nitekerejeho menya ko kuva muri uyu mutego umukobwa wa mama kamikazi yanteze oya mutego Sabrina yanteze kuwikuramo ntago ari ibintu byoroshye pe nuko ndarya nkomeza kwirebera filime nuko mfata n'akantu ko kunywa oya n'ikinyaga icyaro uruhande rumwe cyangwa urundi nabonaga ko ubuzima ari ubu ubuzima natangiye kubufatisha ndetse ntangira no kwiseka ubuzima nubwo ntarakira umwana mu mago nkisetsasetsa nyine nkabona ko ibintu byose bizasobanuka ariko se ubundi Sabrina se hari ubwo tuvukana mu ndimwe mama kamikazi nubwo yananshimira Undi se agakobwa kabo kigira mu mico nk'iy'abahungu kigira ka tomboy Undi se nyina burazi ko ntazi ko gateye neza Undi se biramushimisha kubona kiyambitse bira bintu by'ibipanara Shutuneza amatwi ibyo nibyo nibwiraga mu mutima rero bindi nkikanga nasetse nyine Shutuneza amatwi muri iyo minsi navuganaga nabo bakobwa bose
urese nka mu mwanya we kandi nkamenya kwikina neza nyine burese aranyishimiraga ndetse buri wese mu mwanya we umwanya namuhagara wishimiraga bikagaragara nkaho wenda atazi bijya mbere nubwo bari babizi cyane cyane Sabrina nawe yarabizi neza ko nkundana na Sonia oya nagerageza no kubashyira ku munzani bikanyobera nkabura amahitamo nkavuga ngo ese mpagarare kuri iruhande ndekuruhi iyaro nkaramutse mami bite mwana wa umeze ute meze neza mama kamikazi mwese mu rugo mumeze mute turaho kudaheruka kudusura mama iby'umugi babyambanye byinshi babyanjabutse gusa ariko mbona uri giye mu mikorere ariko nzahaza vuba ni byiza numvishe ngo wimukiye hafi ya mushiki wawe ngo musigaye muturanye yego mama nabonye inzu hafi yawe okay ni byiza none se business yawe ihagaze ite mvugishije ukuri ibintu ni sawa ndashima imana gusa ariko mfite ikindi gitekerezo business iragenda kabisa nzaza mu rugo tuganire biranshimishije cyane ima utangiye kwisobanukirwa rwose ubuzima nubwo nge nta mwana nareze ngarenarego kuba umuntu utekereza neza ugomba guharanira guhora kubura umuntu utekereza neza ugahimba ibintu bishya ukareba uruhande rw'inyungu gusa ukanica rwitekerezaho ugomba gukora ikindi tugakora n'ikindi ntukagume muri kimwe imana ikomeze kujya imbere mwana wa urakoze cyane mami kandi rwose ndagushimira ndetse na papa eva mwambereye umugisha pe ubufasha muma n'ubufasha bwaje ubukenewe n'ubufasha nari nkeneye cyane none se mu rugo kwa nyakwigendera kwa fande uraheruka we mama nabasize mu bintu by'ibibazo byinshi barimo bari mu myiryane barumbana mu bintu by'imitungo nabonaga bashwana cyane kandi n'igihe cyo kugira ngo wenda mbe nabagira inama bazumve mbona kitaragera mba nishyize ku ruhande gatoya nanze kubinjira mu bibazo cyane kandi igihe cyo kuba nahosha nkabikemura ntabwo igihe kuri njye kiragera baracyameze nk'abansuzugura niyo mpamvu nabaye nibereye mu byanjye by'imitungo yabo birimo biravugisha cyane reka babanze bajye ku gihe babanze babishyire ku murongo bimeze nk'aho bashaka kubirwaniramo ndetse ubu numvishe ngo umugore wa papa mukuru ngo ntari mu rugo ngo ari mu ntara ngo ari muri famiye ngo baravuze ngo barashaka gukodesha ngo niriyanze ngo n'izindi ngo barashaka kujya bayagabana kari ikizami njye niyo mpamvu abana banjye ngerageza kubarera mu buryo ndamutse nanagiye buri wese yasigara ahagaze neza akabasha kwirwanaho nubwo ndi kuvunika cyane ubu mbaho ubufasha cyane ariko ndifuza ko bizarangira buri wese afite ibye yabasha kwirwanaho reka mbategurire hakiri kare sinshaka kuzahura n'ibibazo nk'ibyo cyane cyane njye nta mwana burya mpa amafaranga afatika iyo namufashije ngo umushorere mu ibitekerezo mama kamikazi yambwiye ibintu byinshi ndetse naramusobanukiwe pe gusa turahuza cyane muri icyo gihe nakomeje kwibona nk'umunyamahirwe nshuti neza amatwi narishimye cyane kuba narahuye nawe ndetse natangiye no kwigaya kuba naremeye kuryamana n'umukobwa we kugwa mu mutego yaranteze oya Sabrina se nari nkwiye kuryamana nawe nanibwiye ko mu mutima ko ntazongera gukora ibintu nk'ibyo kuri kusa nk'iryo oya bigomba kurekerera hariya ndetse nanabwiye Sabrina ko nzajya tukabiganiraho nkafata umwanzuro ko bitazongera oya kugeza iyo saha nari ntaragera kwa Sabrina ndetse inshuro zose nagarukiraga iwe ku irembo nari narinjiriwe mu nzu rero ndetse naganira byinshi na Sabrina nanone kuri telefoni anambwira ko ngomba kuza iwe ku cyumweru ariwo munsi w'ejo nyine wowe ima sindi kuza kare icyahiro cy'umuhani wanjye uzaze twirirwe hano tunaganira uzahava nimugoroba nuko ndamwemerera ariko mubwira ko nshaka ko tuganira naho mbwira ko hari ibintu ashaka ko tuganiraho nuko tubyemeranyaho ndetse umunsi kugira ngo nica gahunda mu gitondo cyaho biba ngombwa ko ndiryamira kare sinarara muri filime nyine nkuko njya mbigenza muri weekend ngira ngo filime nayo ni ikiyobyabwenge cyanjye ndazikunda cyane nuko haraga parfum gashya nari naguze ndakipuriza nambara imyenda idahenze cyane ariko nzi ko imbereye yari imyenda isanzwe ariko nari mbizi ko mberewe iji nkanjye yize muri Korea mu bijyanye no kwambara bararenze nta n'iminsi ishize mvuye muri salo ndabizi ko umuntu nyogosha ubungubu fresheri yazinteyeho mfite fresheri za danje mfata isaha naguze muri Korea hano ibihenze cyane mfata akamoto nubwo hatari kure yaho nari ntuye ariko sinashatse kugerayo nabize icyunzwe cyangwa akavumbi ubwo se hagize nk'akavumbi kanjyeho ngereho nta n'ibyokere mfite nanjye ndaba nk'abakobwa bavuga ngo nkoreshe dushe yawe oya ntabwo njye nabikora mpageze mva kuri moto muhamagara kuri telefone mubwira ko nahageze ndi kuri portaye arasohoka afungura igipangu aranyemerera nyine kugira ngo ninjiriwe nshuti neza amatwi mbere nkabona yambara imyenda yiyambika nk'ibi y'abahungu yigize kaboyi ngira ngo namufashe nk'umukobwa ujagaraye cyangwa ujabiriye wa mukobwa muhuru kumva arimo arakuganiriza ibya mace ariko si uko bimeze ni umukobwa usobanutse ni umukobwa ukunda ibintu byiza cyane ufite isuku nyinshi umukobwa usobanukiwe nyinjiriwe shasiye nkubeshye nahise mbona ko umukobwa atari mu cyiciro cyanjye nuko ari mama kamikazi nahabona ni nko kwisumbukuruza
ibintu biriwe nubwo yamfashije kwimuka abona ibyanjye biciriritse iwe mu nzu harimo ibintu bihenze gusa bihenze gusa bimwe bavuga nk'umwana w'umubakire ha sha Sabrina nawe ari muto urimo urahumura neza yima yambwiye ibyo abimbwira nkurura ndetse abimbwira nyigereza kugira ngo umuhobere wagira ngo nisanze ndi umukinnyi wa filime ariko role bamaye ari role ri romantike muri za filime zo hanze kandi ari nje musitari wayo hamwe n'uwo mukobwa murako kanya ndi muri salo yo kwa Sabrina murako kanya icyo navumbuye ndi muri iyo salo yo kwa Sabrina nyine navumbuye kari bwo buzima bwe nibwo buzima we abayemo za filime z'urukundo ubona zo hanze nyine kubona umwana ukabona umwana w'umubakire afite buri kimwe cyose Sabrina nibwo buzima bayemo nta kina buzi. Thank you Sabrina. Sinashatse gukora ikindi kintu cyari cyo cyose wenda ngo kumusoma cyangwa ku gira indi ntambwe ntera narifashe cyane pe ndatuzo. Oya iyo menya kare bwo buzima bayihombere ngira ngo wenda nane no kumutinya. Sinashatse ko tuganira ku bintu bisanzwe wenda ibindi bikaza ababizi. Kare ukomeza navyitse kare navyiteguriye. Mukozi wanje ntagageza muri weekend. Icyayi cyabonetse. Sabrina yabaga muri cadastre yose urebyo yihuta afite ibyumba bitatu cyangwa bine. Ariko kwicara nyine wabonaga yicaye ntacyo yitayeho. Twinywere icyayi. Byo. Eh Sabrina uzi guteka? Eh ndabizi nyine. Ariko ngira ari nibyo nkopera kuri gugu. Eh. Ubonaga Sabrina ari iji nyine ntabyo kwimunyamunya nk'abakobwa. Yabaga ameze nk'umukobwa nyine uba ameze nk'ahazi ko yambaye ipantaro buri kanya kariko kose. Ito umwanya ntiyari yambaye ipantaro. Ese Sabrina ubundi kuki umeze utyo? Kuki uteye utyo? Ne gute? Like umeze nka tomboy, umeze nka kaboy. Wanje nago ndi tomboy nago ndi kaboy. Ije rero bivuze ari kabivuga aseka. Nese ninde kaboy hano. Imana uko njyewe namenyere kwambara nk'abahungu. Nge nakuze nambara imyenda ya Grand Frère Sabé ariyo nkunda na mama rero arekera kujya ngurira y'abakobwa. Twanagenda ku bashuti be ntibamenye ko ndi umukobwa. Nagendaga niyambere nk'abahungu. Numva nanjye ndabikunze. Nkomerezaho rero na mama arabyakira na papa arabyakira. No muri famiye nta muntu wanzanira gift nganzanira gift y'abakobwa. Wapi? Nikuye mukubita mu maso. Nkubeshye ngo ibyo kwimunyamunya nk'abakobwa ngo ndikira neza, ibyo ntabyo nsi. Niyo mpamvu nanjye buri gihe mba nshaka kwiyambarira gutya. Byanangumye mu no mu mashuri aho nize. Nashaka kwiyambara nk'abahungu. Nta shuri nari kwemera ngiye bambara nk'abakobwa ngo barabitegeka. Wapi? Nari gupfa umwarimu akageza kunyigisha mu rugo. Ariko rero nti by'abakobwa suko ntabizi, ntabyambaye nta nubwo abakobwa benshi banyemeza gutya. Ndetse ari nabo mpura nabo nk'abantu babivanga avance. Patazina marike nibiki na fashion cyangwa biri OG cyangwa biri fake. Ako simunda kubyambara. Kuko iyo nabyambaye ntago mba numva nisanzuye. Cyakobwa naragerageje byarananiye. Kwicara ntabyo nzi. Je ni nk'ubuntu bwa mbere naribaje sa kabunda kanaga kinakarizi bien. Nakarizi bonaga ki. Oya Emma, ibyo bintu uko ntekerezaho ntago ari byo. Ubwo nyina kitesha uburyo yo nk'ubwejo rero turi kumwe ngo najya ku murezi bien. Birangiye bifata nko kwikira igitugaseka. Yavuze ibyo none arongera ndebe icyoroshye aho umukobwa noneho ijana ku ijana. Banyitegereje mu maso ndongera nkubitwa n'amashanyarazi none nanarebye n'ukuntu yicaye nabi yicaye ameze nk'uko ntacyo bimubwiye. Ndetse yaravuze ku byejo mu rafilime yije byejo byose uko byagenze numva nyishe mu mutwe cyane numva sinyira aho ngaho. Ndetse ibyo kwihangararaho n'ibyo nivugisha kandi kuza mvuga ngo turaganira ibintu biri seriye numva birayoyotse numva sinzi naho ndi. Eh none se Sabrina, you don't have a boyfriend? Nope, ubu ngubu nta boyfriend mfite. Ikindi nge ntago nkunda gukundana n'abasore bari mu kigero nk'icyawe. Ngo, none ubwo, merci gusa nta kindi. Oya Sabrina ushatse kuvuga iki? Nakubwiye ngo inzu ni ya papa, sibyo? Ariko ibintu byose ubona birimo hano. No mushuga dadubigura. Shutuniza amatwi nikanze ntangiye gutakaza focus. Numva mbaye nk'umuntu ucitse intege, numva mbaye nk'umuntu ntazi ibyo ndi kumva biva mu kanwa ka Sabrina. Ngo I'm sorry kubikubwira ariko nge ngunda kuvugisha ukuri. Mfite sponsor. To be honest, wowe mbona utandukanye n'abasore mungana. Abasore mungana benshi barajabiriye. Gusa ndatinya kujya mu rukundo nawe because ibuka ko ufite Sonia. Ah Sonia zaba hari ariko nge gahunda zanje nawe zigumireho. Niba na ngombwa soze se kuri umuko mfitita wa danger. Nta muntu uje usigara mu kibuga wakigezemo. Amarushanwa kare wo yegukana. So bivuze se? Shaka nyine kumucharenginga kugira ngo nanjye muri mbwo. Ariko mbona nawe afite ubwenge bwinshi ahita ngarura. Shutuniza amatwi. Byari bimeze nkaho ari umukino nyine utamenye ukuntu uhagaze. Eh none se Emma wambwiye ko ushaka tuganira ngo bimeze bitese? Sabrina ngicyo nimbaza. Mama Kamikazi namenya ko dusigaye dukundana
umuntu umukobwa yo yimfura bizagenda bite namenya ko dusigaye turyamana urabona atari igisaso niki kizakurikiraho Sabrina yahise aguruka ku ntebe yari yicayeho yicaye uko yiboneye nanjye nta mureba nkumva natwawe ahita aguruka aranyegera ahindukiza intebe yo muri sala manje nari nicayeho nuko ahita apfukama imbere yanjye ibiganza bye n'intoki ze abizamura ku mirundi yanjye ku makuru yanjye azamuka mu mavi azamuka gake gake asa nkumva atafata umva ubushagara bugeze mu bwonko azamuka gana ruguru nuko ageze kuri risani yanjye ntacyo arakora nahindi ntambwe aratera areguka andeba icyoroshye abanza kundeba mu maso arayatereka amaso yacu arahura numva nanjye nacitse intege nkabona nk'aho ari babiri nyine cyangwa batatu bandi imbere numva rutava mu kanwa none sima uzajya kubwira mama Kamikazi ko usigaye akundana n'umukobwa we uzajya kumbwira ko twabikoze none sima nsubiza uzajya kubwira mama ibyo dukora byose nge nawe mu gihe ntaramusubiza ahita afungura risani yanjye afungura n'igifungo cy'ipantaro nta n'umusentire nayo nambaye uzabimubwira yarongeye ambaza icyo kibazo ariko mpakana nkoresheje umutwe mujyana ku ruhande mugarura ku ruhande nari meze nk'umuntu wataye ubwenge meze nk'akana gato bari kwigisha gusoma cyangwa kubara cyangwa kwandika nyuma akanya wakabaza ugasanga kabye bagiye kagapfa gukora ibyo kabonye nshuti neza amatwi sinzi uko nabikubwira yatangiye gukora ibyo yishakiye arabikora ndetse na nimiyaga nshyiriyemo ndetse ku yindi nshuro muri aka kabanya kose twamaranye nikanze nongeye kwibagirwa Sony wa mwana we mbega umukobwa ariko Sabrina ubundi ufite imiti atoja yarakubwiye nutangira ntabwo uzarekeraho ubundi njye mfite kontrole yarashoje ibyo sosa shutuneza amatwi ariko nari nananiwe cyane nari meze nk'umuntu umaze kwiruka ibirometero ndetse muri ayo masaha akurikiyeho yararimo nkanda n'igitambaro mu mazi ashyushye amazi adashyushye cyane y'akazi yazi ankandagura ahantu hose ndetse ameze nk'ugiye kunkorera massage noneho Sabrina w'ukuntu ateye ashobora gukora ikintu ukagira ngo arimo arabikora nk'umuntu bitari kumuvamo cyangwa nk'ukore nk'uvuye mu biroho nk'ubikora yanga cyangwa yemera ariko we icyo navumbuye abazi neza ibyo ari gukora n'ibyo agiye gukurikizaho ndetse ibikurikiraho aragutungura n'umenya ibigiye gukurikiraho uyu mwana w'umukobwa umwana wa mama Kamikazi ararenze icyo nakoraga nta kindi ibyo ni ukumwitegereza bikamera nk'aho rutava mu kanwa byancanze byanyubiye n'abayise abizeze ndetse nimwe na rimwe byarananiraga kugira icyo mvuga nuko amaze gukora ibyo akora ndasinzira mera nk'akana gato naje gukangurwa n'ijwi rye yanyongoreraga mu gutwi ambwira ngo ima wake up ngo mbyuke amasaha yagiye oya birahagije waryamye cyane byuka wa mukobwa we uzanyivugana pe yarasetse nuko ndibyutsa mara kukanyere yambaye igikabutura yongeye yabaye kaboyi nawe yansigaga mu rujijo gitsere yashyizemo n'igipira ubona kiriho ifoto imeze nk'iy'umuhanzi n'ibintu by'ibikweto by'ibikawucu ariko nabyo bari nk'iby'abahungu yibereye aho mu nzu ku itapi ndabyuka mpita ninjira muri dushe ye nitera amazi navuze ngo sinayijyamo ariko byarangiye nkigiyemo nuko ndihanagura nangura mbara amaboxa nuko nsubira muri saro nambara n'imyenda telefone yawe yahamagaye cyane burya nini hano nari nayitaye yego rero yayisize hano kandi ndabizi neza ubu ni Sonia nta wundi waguhamagaye nta wundi wahamagara nk'inzu yiye gutyo ni Sonia umukobwa ukunda umukobwa wiyumvamo kakabivuga noneho kigira nk'agahungu hanyuma se wowe nkagushyira he mubajije icyo kibazo ni umukoboyi ikibazo cyanjye ahise agikwepa ahita azana ibindi ambwira ko ashonje ambwira ko ashaka kurya nanjye numva nanjye nakayura ariko imirire yarayishoboraga yakubitaga imyaka niba atarwaye Sonia nta kibazo cyo kuryagiraga nuko umunsi nanone narayiwe ariko mbona ko bitaba ari byiza ku munsi washira ijoro nkamara irindi joro aho ngaho nongeye guhamagara Sonia shiri wanjye uri mu ntara ariko ima ubundi iminsi ibiri yose ko mbona ntari kugusobanukirwa neza ko mbona ntari kugushyira muri radari ngo ngufatishe Sonia ariko si Sonia ubundi nushaka ko nduhuka niko bimeze wowe wifuza ko nakomeza kuba njagara isi nanaruhuke sibyo oya ariko ubundi ibintu byose urambwira ubundi amakuru yawe mbanye afite ariko iminsi ibiri ndimo nabonamo imiceri muri televiziyo nta makuru yawe mfite none se ubundi ngewe ngo mbagomba kuguha ripoti ubundi uri mu biki agere ku bintu nk'ibyo biba uya nagiye kwa mama none se kujya kwa mama ntiwari kuba wambwiye mbese nzajya nkora mbona ngushakisha nk'uguhigisha uruhindu uragira ngo uzi ko ngiye kwiruka ku gasozi ngiye kuba nk'umusazi neza Sonia wanjye reka ibyo bantu twivugira ibindi
ariko nukabe kringi. Ushakuwa nidi, cyangwa ushakuwa insecure, soni ya wanjele ganda kwemera. Sibyo beba? Ehe, uyu munsi nazamutse rero ntago byavamo, nahagize i Kigali rero. Ngo? None se ari cyo bitwaye nagize i Kigali. Nago nkumbuye. Shuti neza amazwi, nibutse ko nari iwanjye, guko Soni yaho yahamenya yabaza mu komisioneri. Nibuka ko ndi kwa Sabrina, numva umutima wanjye uratuje. Eh, no kubona rimutse nkava ku gisozo aho nturanye na Basoni ya nibyiza. Aha mu kabuga kanyero tarama no kwagerewe mutware ndeje. Oya cyo nese nibwira niremye gatimo kwa Sabrina, Soni ntaga hasi. Ako Soni ndamutinya ha. Ntari bisoni ariko ku vision zasubira muri gahunda y'akazi. Ejo nzatangira ko mfite akazi kenshi ariko Sonia nuzaje ubona ntuje na ntaguhamagaye buri kanya. Yumenye ko cyangwa numpamagara ukambura yumenye ko ndi buze gufata umwanya wanjye nkaguhamagara. Ntabwo ari ngombwa ngumpamagara inshuro zirenze nka 15. So umeze nka baba basore baba bari insecure ya atleti umukobwa akaba akajagari buri kanya agashaka kumuhamagara amazo ngo uri hiye ngo ugeze hiye ngo avuye mu modoka ngo wiriye mu yindi ngo uninde muhagararanye. Nasoraje ngo bizamere gutyo Sonia. Reka tubwo nk'abantu bakuru numbura amenye uko ndi busy sibyo se baba shuti neza amatwi ibyageragaho nkabona ko nshobora kuba wamugana ntakunda Soni simbizi wenda nawe wangira inama Soni nani ntindaje umenye ko nahuze ndi buze kugwamagara sibyo reka dutangire iyo system ngira ngo niyo yaduha amahoro twese twese tukumva tunezerewe nuko nago turi imbere prison noneze ni no string attached sibyo njye nduvura ibyo byabo bitambangamiye. Ehe, eh nabyumvishe shere gusa nyine ndagukumbuye. Nanjye ndagukumbuye. Okay, ntari bi bonwi e bondo do bebe. Noko, shuti neza amatwi iminsi yari 10 ariko kandi kuko nabayeho mu bintu byo guteka kandi muri Korea nakoze mu bintu meze nkabyo gitekerezo cyanjemo. Numva gite ngize inzozi zindi zo kuzagira hoteli ikomeye. Ikomeye cyane y'inyenyeri nyinshi. Ese ngira igitekerezo cyo gufungura kandi ka business kajyanye n'ibintu byo guteka ndetse n'ibyo kunywa hafaho nuko nkabifatanya n'ibyo by'ubwubatsi byo kubumba broke n'amapave nabyo bikazavamo ikintu kinini. Eh, inzu zizanjye nkazagira ama estate tumunsi gundi narabyukaga bitewe n'ibyo naraye nkoze n'ibyo buryo ndi kubona ibya mbere bitangiye kugenda biba byiza nkagira inzozi nini cyane nshuti neza amatwi nka zimwe zawe nyine zo kugomba kuzaba umuntu ukomeye. Enebye inkuru z'urukundo mix kwifuriza niba nawe ari byo twifuriza kandi turabizi ko dukunda natwe turagukunda cyane turagukunda kuruta abandi bose bavuga inkuru z'urukundo reka twikomereze nawe kandi tuzi ko dukunda uzana dukunda kurushaho reka tukabwira nabandi tukikundanira reka twikomereze. Eh, nende kukubwira ko karaganyuzemo nzubaka hoteli zikomeye ndetse nkagira n'ama estate nkasiga ikimenyetso kuri inosi. Eh, tuba tugomba gusiga ikimenyetso ku isi. Eh, nkumva nzategura n'amasari y'imyidagaduro ndetse kugeza isaha business yanjye y'amapave n'amatafari yari kubye inshuro nyinshi amafaranga ku gafaranga kuri konti rwose ndareba nkabona kageraho igishoro cy'amafaranga nahereye kuri ibi ha igishoro cy'ibindi cyo nticyangora nahereye aho nabumbishaga broke mashyira ikintu kimeze nka kantine kuko hari kumugi rero kuma special n'ibindi bintu byihuta n'ibyo batazi bya bikoze mu ifu bya bikoze mu ngano ariko batazi byo muri Korea abantu birabaryohana ye. Abakozi nashatse abana bize hoteli ndabaforoma ndetse n'uwaba agatara yize ariko afite impano namushyiragamo buryo ikintu cya mbere ni ugukora ibintu ukunda shoramo ifaranga ndemerera ndarishora ndatangira muri abo batandatu bakoraga broke kuko twari tumenyeranye nafashe mu umwe uko yari yambwiye ko akunda ibintu byo guteka mushyiramo kugira ngo ajye ampa n'amakuru mugira umupampe wanjye nyine. Oya, no mu gihe udahari muri business yawe bagomba kuba hari ubwo asigarira inyuma akakubwira amakuru yose. Nubwo ngatari byiza kumviriza abaja bawe kugira ngo utazumvamo nko kuvuguka mu cumutwe niko ijambo rivuga ariko si muri ubwo buryo nge nari mushyizemo nazinye mutuntu dushya tuntu abantu benshi batazi kugira ngo nkurura abakiriya kandi ntangira mumanura ibiciro ndanahadekora cyane ndahadekora haba heza cyane. Oya, n'imodoka zari zitangiye kujya ziparika bakaza bakarya rwose ibindi bagashyiraho dutekewe bakigendera vuba. Nk'ibisanzwe umugabo mama Kamikazi papa wa Sabrina yari arangiriye inama ambwira ko ibyo ugomba gukora byose ugomba kwihangana. Sabrina we twarahuzaga nubwo narongoraga mushiki we yari sheri wanjye iyo nabigendeyeho rero nkashyira imbaraga muri buri kamwe yakomoraga akeneye gukosorwa cyangwa kuvugururwa nkashyiramo ifaranga abakozi nk'abakoresha inama nkabashakira imyenda yo kwambara discipline ndetse n'ibyo amatafari byanjye nabyo nkongera imashini no nkareba izifite ubushobozi bunini nkagenda amakuza. Ubuzima bwarakomeje business yanjye business muri business nk'uko ubizi hari igihe umunsi uba mwiza hari igihe uba mubi hari igihe uba mwiza kurushaho
Hello, uri he, uherere he, message inje muri telefone yanjye. Na hundi, yari Sabrina, mukubwa mama Kamikazi, mushiki wa Sabe. Cyoje nari mvuye kugura inkoko, nje ngurizi baze, nkagura maguru gusa. Wenda ni amababa, maboko n'ibituzo. Nari nzizanye ari nyinshi ryo kugira ngo babarezo bahera bakaranga, bazivange nayo ma chips, bakubite n'amagi, n'utundi tuntu nyine two mu mafarini negura two muri Korea, bavangamo n'inyanya n'ibindi birungo byo mu supermarket. Nikanze bitekerezo byo ngibise biguruka. Urakeye noneho karabaye. Ehe, ngira. Special force wanjye umeze ute? Meze neza ama sweet vanilla. Ah, ko numva tubyutse dutomagiza nara, ubwo nago dukumburanye. Kakongera kakigira nka kajama nyine. Yega bebe, uyu bayi baby uranshobora byatare. Na muntu ugiye kugura ku rwego rwa kabisa. Ubu uru wamberuka nikurikira. Iyo mbonye ka message kawe, nubwo ajya ashira iminsi tutavugana, menya ko tayari wankumbuye, menya ko bukeye. Ntamenya ko ibindi byose ngiye kubiparika ku ruhande. Ntamenya ko ari wowe gusa. Ah, ima, sha uramvangira byatare. Ehe, sha sinzi cyo narenza. Eh, none se bibi uri he? Ubu nindi tawuni, nindi tawo ariko ngiye gusubira home. Eh, uratwaye se? Eh, oke ntari binange ndateza mu mukanye. Match se sinire cyangwa. Simbizi biraterwa n'abakoca b'umunsi. Shuto neza matwe hari uburyo ngiye naganiragamo na Sabrina tugahuza byatare. Eh, ambwitwe tu boro nyine ebanongera kumukumbura byatare. Ah, numvishe mugira icyaka cya danje. Cyakurikiyeho nayimvuye kugura amaguru y'inkoko menshi itse n'ibituza aribyo bari bukaranga nyine bakabiba bakiriya mu buryo babisiga nababwiye. Itse n'ibindi bikoresho byose narinzanye bihageza nyine aho ngaho kuri business nuko nditegura mitanjya mu rugo. Sigira inshingano abakozi banje ndetse na wa wundi twatangiranye mu matafari usigaye araho ngaho ku gikoni. Mubwira ko ikimpinduka yari yose cyangwa ikibazo bagira ari buhitamo amagara. Nuko mpita mfata akamoto njya mu rugo. Nkiva kuri moto maze kwishyura ngezi wanjye, nsanga umuryango urafunguye. Ikibazo cya mbere nibajije se, nasize ntafunze se cyangwa abanyimuye. Njya gusubira muri bya bihe byanjye se by'ibyago. Mpageze, nca mu yo muri salo mu gihe nkiri kwitegereza, nciye mu gikari naho mbona harafunguye, ariko mbona ibintu byose biri ku murongo. Ndebye mu gikari, nkasi iruhande rw'inzu. Sanga mu gikari iruhande rw'inzu Sonia yari maranika imyenda. Ndetse ndungutse no mu gikoni sinari nabyitayo nkinjira, mbona yari yateretseho ameze nk'ugiye guhisha. Hoya nabaye nk'uwikanze, numvishe nareka Sonia simuvugishe. Hanyuma nkahita ninjira mu cyumba, nkakora ibinzanye, nkahita niciraho, nkajya kwirebera umwana twari duhanye gahunda. Umukobwa wa mama Kamikazi. Nkaba nta kintu izo zose nyine Sonia yatambonye kuko nta mpamvu twari dufitanye z'uwo munsi. Ikintu cyandaburije sugira ngo ni kinini nshuti neza amatwi. Nta kindi ni parufe nari niteye. Ima, ah, baby, nawe ukurura umwuka ubusa umenya. Eh, bite se parfum ndayise nibo uhageze sangahe? Eh, ntageze kare sha ndikanze mwana ningize ngo banyibye usuko namise ngira agatima kabi byatabi uvuye muri mudu nesore bibaje ko mfite urufunguzo ntari bi none se kugarutse karema. Ah, nashaka kuruhuka ho gatondo nari nagiye ku isoko guhaya ibikenewe bise kuri business nyine. Okay, ntari bi tuneza amatwi none subwaho ari we wari kurenza heke. Nta kindi nari gukora uretse gutuza nkabanza ngategereza ibiryo nkarya. Kuko nta bundi buryo nanone nta bundi buryo nari gukoresha ngo mbwire Sabrina mukobwa wa Makamikazi mbwire ko ndi butindeho gato. Sonia agira imijinya myinshi cyane. Sonia hari n'igihe neraho kashe nkumva ndababaye. Ah, agira ibiraburizwa hari n'igihe ngira ngo ni umugore utwite. Nta mikino agira nk'ibyo biryo atetse ahita bimena cyangwa ibyenda yarameshe ngasanga bikurunze hasi arakaye. Ha, hagira imijinya hafi nk'iyaba nkwamugo. Nshuti neza amatwi, nagumye mu rugo ariko kwingibwanye n'ibitekerezo byanjye byose byari byibereye kwa Sabrina umukobwa wa mama Kamikazi. Nuko nsezera Sonia ho gato umubwira ko ngiye kuri butike, umubwira ko ngiye no gufata amazi yo kunywa kuko amazi yo kunywa mu rugo yari yashize amazi meza yo ngura. Nuko ako kanya, eh, byakunaniye kuza se? Ubuze kuza. Ah, Sabrina nsanze Sonia ari mu rugo. Eh, okay, nari binangiye bwereka nifatire izindi gahunda. Ugiye he? Ah, reka nkomeze gahunda zo mu mugi. Hari bizini none nanirengagije ubwo turaza kuvugana nyuma. Sibyo? Eh, nta kibazo. Nta kibazo bebe, twabisoje gutyo ariko ku ruhande rwanjye ntago nishimye kuko ntago nishimishijwe nuko Sonia yari yaje iwanjye atari yambwiye karibuze. Nubwo afite urufunguzo ariko biba byiza ko nanjye mforoma. Reka hano umuntu aba hava ari ahantu haba ari prive. Ngira ngo ibi ngibi nta n'umuhungu ubikunda, usari umuhungu ubikunda. Uryo wazi uhora uzi ujya kumusura muri geto utambwiye kuri buza, abona hari abahungu babikunda ariko simbizi. Ubwo muri comment mwabitubwira ariko ubundi Sonia kuki utari wambwiye kuri buza? Kuki nta makuru wampaye? Wese byakonera gufata telefone ngo unyoreze message cyangwa umpamagara umbwire ko ugiye kuza?
Cyo ni ikiganiro natangije na Sonia yangeze mu rugo mvuye no kuzana amazi. Ndetse byagaragaye ko Sonia bita icyo kiganiro ntangije kitamushimishije habe na gato. Mubwira ko nyine nashimishijwe nuko yaje atabimenyesheje. Nise mu ndisheri niki kibi muri byo? Oya bugomba kumbwira kugiye kuza. Gusumbwiye kuje ari cyo byo bigutwaye. Yuzu kumva nanje nicyo mbivugaho. Nase ubu wishimiye ku controller sheri. Ngo ku controller Emma, njye nazanwe n'umutima mwiza. Naye naje kugukorera isuku. Niba bitagushimishije reka turangize kurya mite nigendera. Nase Emma, kuzanukeka ko na burande hano najya no mu bashuti banje cyangwa handi. Ko ngukunda. Yego sheri ikunkunda ariko nanone no kumva makuru n'ikindi. Kini ko mbyumva. Nase sheri kudahuza ukeka kari iki. Nuko tabwirana. Ngine ko mbyumva kandi. Nase umundi Sonia kuki ubundi kukumva ibyo mvuze bikugora. Urumva ari ibintu birenze. Ariko nange nuvuga nta birenze. Oya ngine nakubwiraga ngo ni byiza kwa mama makuru. Ari kindi mvuze shito neza amatwi igiganiro cyacu cyagenze gutyo. Ese nawe nashire hari bwo muhora n'ikiganiro cyenda komera gutyo watubwira muri comment. Reka twikomereze. Ikiganiro nk'icyo se kirasenya cyangwa kirubaka. Cyangwa biterwa n'umutwe w'umuntu. Okay. Sonia arambira ngomba barabasi niba nakosheje. Okay nari bireka birangire BBM. Tubisoze gutyo sibyo? Nari bitubireke, tubireke sibyo? Nari. Shutuneza amatwi zisi impamvu. Wenda ashobora kumva ko ndi umwana muri. Ari ibintu byinshi najya nshaka kwinjiza mu Sonia. Kuko Sonia we afite target yo gushinga urugo vuba bishoboka. Kandi nange mfite target yo kubanza kwiteza imbere. Ikindi kandi Sonia ikiganiro agira ibigano bye bigira bikambo. Agira ibiganiro ngo kuko yatashye ngo abageni ngo bari bambaye batya ngo bukwe bwabo wakanyereka amastati nibyo yiberamo nta bindi bitekerezo ngo business ngikiyoya ambwira ibyo gusaba ambwira ababa babyishye ambwira abavugira inka nibyo ngibyo bega nibyo bari kunyubakamo kandi ngiyewe ntumbero yanjye nuko iteza imbere so ni cyo mbona nuko abashaka kudukora ubukwe nta kindi kimubamo nyuma y'ubukwe sinzi icyo ateganya kizakurikira we n'ubukwe gusa nta kindi Wende mpamvu se nuko papa wabonga bakanira cyane wenda ashaka kuva muri urugo rugo akajya kwisanzura simbizi we na kindi kiganiro aganira ku buka gusa wenda yarenza aho akavuga kuri anniversaire basi none birikarangira nge mbona ko ni ndamukambwiye buri kantu kose ako ndi gutegura nako neganya nta gitekerezo ari bume kandi nanone kumwikuramo kunyikuramo byamugura agira uro bimwe nka bimuhisha oya nubwo mbaza ibyo byose ambaza ari nk'umutego yanteze Sonia gahunda zange zose arazizi ndetse nibyo zo ntamubwiye abazizi Namu kubwa nsijire nkipanaru. Ngasanga kapapuro kose ya minyi karimu arakazi. Akana mganga kapapuro se ngona kashkarete. Ngochanga ngona kaporoteksiyo. Mga Sonia yako sibi jubiose. Nengo mga ngobirebe. Iko fianji. Kana uga panze na ukimuchira. Nibari karite umugore mngiza simbizi. Nibari karite nano ni umugore mubi na biju simbizi. Telefoni yanje yose arayizi. Reka ngwe urugero. Sindamugeza kuri business yanje nafungwa ibyo kurya n'ibyo kunywa. Ariko hose arahaje n'abakozi bose arabazi n'amazina yabo n'aba bakobwa arabazi hari n'aba njya kumva nkumva arashaka kubafuhira kandi ntaramugezayo nganga ko ngo ufite abakozi ngo b'inzobe nguri hase ngo yitwara kanaka se Sonia ko nta namafoto yongera muri telefone se yazanye ibyo rero sinshaka ko byo nyigira mubwiraho cyane cyangwa kubiganiraho cyane mpita nijijisha nkabyihorera nkirengagiza gusa mba namwumvishe Kusangira nkumva ndanatinya hamugana. Ese nkibaza ese yangiye mu kazi yarankurikira yanshyizeho maneye ko se abimenya ate se arabirota se arere kwa se undi se atuma umuntu undi se abimenya ate. Byazo niyo nkumva biranyobiye. Eh urega burya abahungu nabo bagira ibyo bicira bagatekereza nshuti neza amatwi. Niyo mpamvu rero ntajya nishimishwa nuko yaba ari wanje ntahari rwose. Kuko abashaka kumenyekana kose n'akari munsi y'igitanda. Akabikora nk'ukora amasuku ariko ari no muri misiyo ye. Nicyo kijya kitanshimisha. Karutwa nuko iyo suku yayihorera akajagara n'ubundi amagati y'abajama hari gihe abajagaraye none umwe nibaza se ni muta mu mago ubundi nzajya mpumeka sinzaba ameze nk'uri muri prison ko gutama gahenge ureba buri kantu kose nge nanabizi password yanjye niyo nayihindura ayimenya na nayimwiretse icyo koza ni umuhanga ibyo byo ndabimushimira ariko simbikunda rega umuntu wese abashaka kugira ubuzima bwe bw'umwihariko banumva ashaka kwisanzura iyo ndi kumwe nawe rero mba numva ameze nk'umuntu umwana uri kumwe na nyina nyina umunyamahane eh Sonia bitese ni sasheri biko bimeze bityo se oya ndumva nameze neza none si kibazo ni iki nange sinzi impamvu oya ndaza kujya no gusohoka ndumva byananiye eh ntari binda kohereza amafaranga make ugende ugiye utegure ubukomeza ubwo uraza kongera sibyo ntari bebe
ndagerageza. Sonia nari kuza kugwerekeza ariko bwa bwo nakugenza atanyine bwangize bize byatare. Okay, nari bibwo no kuvugana kuri phone tu. Dusezerana kuri telefone nuko Sonia ikomereza izindi gahunda. Byari muri gihe zari gahunda nyinshi bwaro bukwe bw'umukobwa wa mukuru wa mama Kamikazi. Jewe mubari muri protocole cyane y'ibyukwe n'abari bubwambare n'abari bugire batese narindimo. Ariko nakoze cyane muri bijyanye na transport, narabufashije cyane. Ni hororo yanjye nini yari iri. Nuko abenshi njye batwaye muri famiye kwa Makamikazi imodoka zari nyinshi. Cyageze nimugoroba mu gihe cyo kujya muri sare imodoka mfite ari imodoka y'umukobwa mukuru wa mama Kamikazi. Ari we shiri wanjye Sabrina nyine, shiri wanjye wundi. Aro Sabrina, wi, nurasoza. Iyi nahamagaye Sabrina kuri telefone, cyo gihe ntangiye nari maze kwambara noneho niteguye nk'umuntu ugiye mu kirori. Byo hirya nino byo gutwara abantu mbivuyemo namaze gukaraba nyine sanize. Gure maze gufunga rase, ishati nahe namaze kuyambara ndimushyira mikote. Nambaye ipantaro ni ishati nziza yirabura na cravate ndetse n'ikote rya draft nyine. Kote ryenda gusa mu kaki, kaki rya yo gutukura mu gaki. Nuko mpamagara ho Sonia ariko ntiba telefone yarabuze amarezo sinzi ukuntu byagenze. Birangira nohereje Sonia message kugira ngo nihute njye gufata Sabrina tujye muri sale. Ndagutegereza hano hanze. Wi, handamutse ninjye aho byacu urabizi ntago twaba tugiye muri sale. Twagera dutinze cyane. Eh ngaho ntegereza reka nsoze kwitegura. None uyu munsi kuri gutinda cyane ra. Eh byacu tubiziranyeho. Nagumye hanze iminota 20 arimo yitegura. Arimo yipodora. Nuko arasohoka ndetse nahise menya impamvu yari yatinze gusohoka. Atarasohoka hasohotse undi mukobwa, umukobwa nawe bajya gusa ni umufamiliye wabo ngira ngo yinjira mu modoka ajya nyuma. Ubwo nawe yari aberewe. Sabrina nawe yasohotse aberewe cyane. Nibwo nabonye nuko yabaye akamisi Rwanda cyangwa akamisi BJ. Yari yambaye ikanzu nziza cyane, kanzu yirabura ndende irimo utuntu tumeze nk'uturabagirana tumeze nka diyama. Kanzu yari imwegereye nyine ubona ari nka kwa kundi kwa Madamu Samaki. Nk'inkuru ngiye kujya mbategura zaba Madamu Samaki. Nuko twikomereze. Tayi itari uruzingo cyane, itari n'ikibonge cyane, itari yo hagati, itari igaragara neza cyane. Nubwo hari abakunda ngo twa Miss Maneke cyangwa abo hari abakunda ba kibonge. Wowe yari mu hagati bitewe nuko namubonaga muri iyo kanzu. Yari yahindutse wagira ngo hari ibintu yari yambariye. Nasari amatayi ubundi nayira. Cya. Tuvuye kuko yahumuraga nk'uburwayi rwanjye nk'ibisanzwe. Inkweto zo yari yambaye zari hahiri inkweto ndende nziza z'ibara ryiza cyane. Inkweto zigezweho bigaragara ko ari inkweto z'igiciro. Ibyo rero byatumaga atambuka nyine yangendo nk'iy'abamisi, yangendo nk'iy'akayawo. Wow, the beauty, the gentleman. Uri mwiza shiri wanjye, uri mwiza kabisa. Urutangiye kunserereza. Yaransubije nuko nta mukobwa ari wicaye inyuma araseka. Nuko natse imodoka turagenda nyine tuganiye kuri sale twaganaga Kicukiro turi buzamuke kwirebera. Nuko tugenda bisanzwe mu gihe tuterera wa muhanda uri hejuru yundi wa Kicukiro tubona imodoka y'abasabe nayo tunyuzeho tubavugiriza ihoni nyine. Nuko tugenda dushoreranye bahita bahamagara kuri telefone tugenda twashyize loudspeaker twihuza n'iyi modoka nyine tugenda dutera blague n'abasabe musaza wa Sabrina umuhungu wa Makamikazi. Umudoka dushyiramo uturimbo dutandukanye ndetse ku ruhande rwanjye numvaga nshimishijwe no ku ruhande rwanjye hicaye umukobwa mwiza. Nuko mu masambiri z'ijoro rero nibwo twageze ku irebero aho ubukwe bwari bugiye kubera nyine. Abantu benshi hari abari bahageze, hari abari batarahagera, abashinzwe ibyo kunywa bo bari bafite umwihariko wabo. Winjiraga bakubaza niba ufata igisindisha cyangwa ikidasembuye, bahita baguhereza bo nta bintu byatindaga. Ubwo bukwe bwari VIP. Wera marembo hari hateretse ameza hirya no hino muri ubwo busitani. Ugiye utangira ufata winywera nta kuvuga ngo urategereza ngo ibiki n'ibiki. Nuko Sabe nawe yaravuye mu modoka atangira gutera blague na Sabe n'abandi bana bo muri famiye. Tukigumira hanze ho gake kuko Sabrina we niwe wari ugiye kureba ibijyanye n'ibiribwa nyine. Yari afitemo akazi muri serivisi y'ibyo kurya. Naramuretse aragenda ajya kuorganiza abandi bantu nabo bakomeza kwisukiranya baraza bangira ngo bari babaze inkwe nk'ebyiri. Kuko ibiryo byari byinshi cyane. Nigumye hanze kugira ngo ntegereze Sabrina ntaza kugenda nk'ibura. Sabe nawe nabonaga hari abo bari kumwe. Ikindi kandi muri iyo famiye njye abantu benshi ntabwo banzi, nta nubwo mbazi kujya muri sale nari kwikanga nigunze nyine ndigenyine. Ikindi kandi abo bari batashye ubukwe njye nari nzi abo kwa mama Kamikazi gusa. Habura gato ngo abageni baze, Sabrina nawe yari asoje gahunda ze. Njye ubona yagiye ku murongo yaragarutse nyine andi iruhande
nuko natwe turinjira nyene Sabrina kuboko kwe yagucometse mu kuboko kwanje ababibonaga bavuga ko tuberanye cyane ndetse sare yari iteguye neza cyane yakamatara amatara myasa ndetse ubonaga ko hari dress code y'abantu bafite uburyo bambaye bijyanye kundi buka ko nibyo nahisemo kwambara ari Sabrina umukobwa wa Makamikazi wambwiye kundi bwambare nyine ariko kandi nkanje nk'umu Jamoise muri Korea ibijyanye no kwambara urabizi muri Korea bundi nibyacu twinjira na Sabrina hari ari indirimbo nziza cyane muri iyo sare ukuboko kwe nyine akigucometse mu kwanjye shutuneza amatwi twaricaye ariko abantu kabona barimo baratwitegereza cyane ubona bameze nk'aho ntibari bavugagaho ntiba baravugaga umusore bari kumwe ku bundi n'ubukwe bwo muri famiye yabo birashoboka ko wenda rurwikiye kwe nari mfite ariko niko byari bimeze abantu benshi muri famiye yabo ntibari banzi ngira ngo wenda batekereje ko ari njye fiance w'umukobwa wabo ameze twari twicayeho yari abandi bantu bameze nk'aba jeune tuyazengurutse ngira ngo harimo n'abari nk'amakupuru ukuntu Sabe nawe yari musaza we yari mu bijyanye n'ibyo kunywa ntiyaratuje rero yagiye gepfo kabona arimo aragaruka na ruguru ndetse n'umukobwa bari bari kumwe ubona agasa nk'uwamwitajeho gake nzamuye telefone mbona mu message yari message mu Makamikazi eh bana nabonye uburyo mwaberanye narayisomye ndamwenyura nuko ndaseka ariko ngira isoni zo kuba nagira icyo musubiza mukanya gato ikirori cyaratangiye ubona ahantu hose abantu bashyushye ari uburyohe cyane ikirori kiri VIP ikirori cyubashye ariko kandi ikirori ubona gishyushye kirimo abantu bishimye bamwe kwa mama Makamikazi ubonaga ari famiye zigizwe n'abantu banezerewe gusa ndetse n'ubu bari bashyingiye babonaga ari uko urabona uramukobwa ehe yego Sabrina uriye ukura ari amezo hirya eh ndamubona uriya ni kuzine wanjye eh murasa nitegereje uwa mukobwa ariko cyane cyane nkomeje kumwitegereza nabonaga ko yasaga na murumuna wa Sabrina Ange mukobwa wa mama Makamikazi muto eh yego basa cyane ni Ange eh nawe yagusaba abantu kiwe yarimo kunyicira ijisho mukanye njewe yambwiwe n'iki se tuvuga dutyo ariko n'umuziki uri mu kubita nyine ndirimbo z'ubukwe eh uriya huza cyane na Ange ngo na amatwinira niko biyitano ariko uriya ni mukuru uraturenda kungana wanje ntago muza nabo cyane bavuga ngo ndiyemera ariko nge bafite ubukobwa bwinshi nge ibintu by'abakobwa bya cyane ntago njyamyinjiramo cyo kugana nko ku kantu gahato bakakagana nk'iminota 30 bavuga byibuze nko kwiherena gusa gusa ibyo nge nabivamo oya nago duhuza cyane ariko duhuye nyine turaganira tugaseka ubuze uko ushobora kujya kubona ukabona barandakariye kuko ntagiye kwicarana nabo ngo tuganire ngusa kuko nicaranye nawe eh ko numva ibyo ari bishyimbwiye ariryo joro ryawe ryiza cyane igihe cyo kubyina cyarageze turabyina ndamubyinisha turishimo turabyinana nkumva ni byiza cyane nawe ndi kumwe na Sabrina nkumva ndisanzuye cyane oya ako kanya ngiye kukubeshya ngo nibukaga ibijyanye n'ibya Sonia cyangwa n'ibya Nyambo shiri wanjye wo muri secondaire twakundanye igihe kinini naba nkubeshye Sabrina yari yamfashe rwose yanyihereranye nuko ndiyiba nsoka hanze kuri sale mbonye telefone yari impamagaye inshuro nyinshi alo uyi bebe bite se wabonye uko ujya ku bitaro se ataransubiza bahita bampamagara kuri sale mubwira ko bampamagaye mubwira kandi ko ndi bumuhamagare nyuma eh nabonye mwinjira mumeze nk'abagiye kwicara iruhande rw'abageni kuri table d'honneur mama Kamikazi yatubwiye ibyo ariko ari nka blague ariko waramurebaga ukabona nk'umuntu mukuru ashobora kubaza ikijya mbere ashobora kubaza ikijya mbere hagati yanjye n'umukobwa we eh mwari muberanye mama yakomeje kumpresenta kuri abo bantu eh abenshi cyane cyane ntago bari banzi oya presentation yari yarankoreye rwose yari nziza nanjye nikanze mbona ko ndi umwe muri bo burya umuntu yakwakiriye mu bantu bamwubaha akagupresenta neza ntakabuza nawe bahita bakubaha eh imari kabantu barakwiyumvamo vuba urakundwa who knows bura niwe wabinsize bebe Sabrina nyine anherezo blague nanjye ndamusubiza masara agera abageni barimo basohoka abandi nabo bataha ariko twe twari kwaguma kugira ngo dushyire ibintu ku murongo masasa bazijuru twasubiye mu rugo turi mu modoka ya Sabrina nk'ibisanzwe njye ntwaye ndumva naniwe imana ndumva naniwe cyane eh bebe urumva ukeneye massage nuko byakagenze ariko uyu munsi mfite abashyitsi benshi wongeye harara abantu benshi abana bo muri famiye eh none soretse tukigira iwanjye bebe mubwira ntyo musaba ko twigira iwanjye mbona agiye kubyemera ariko agatima kanjye karakubita nibaza ese Sonia nsanze yaraye iwanjye byagenda gute ha reka turebe arabyemera se ko tujya iwanjye jutu neza amatwi turagukunda cyane rero uri mu nkuru z'urukundo mix youtube channel ujye utugaya gutinda ntuzatugaye guhera duhure mu gice cya gatanu uri kumwe na Clima nk'ibisanzwe niba utaradusubscribe kore kuri subscribe we love you so much peace and love.